Hip hop aka komeza n'abatini abandi bahanza kubira yuko
Nabi managonja kwa china wale wanua bahansi matinyu kwa kukiti shukuri is very good amen anyuma wakora nyana Riderman je kinini ni kibungu wa uvuga nkibangu bona kuri Riderman Riderman acyashaka do muhansi anyuma ngo kuri Riderman aramutsaretse muziki ubona rinde muno wa musimbura muri industry Riderman yatsinye miliyoni 25 Mwazi nga Fred Mayweather kakanya Kwedi pita fita yu kuchia mwini mwini boxing Aramu sajizi mwini mkubita ya subida hasi Riderman mwazi we are opportunity adanje Yamiya makumia mineshano Na subida hasi na ena kwa mjemila Nanja subida hasi na kwa mwini kwa subida hasi Aide Wako za chani paksa Skrrra Wako za chani mi Uzo Christa jia Riderman uyubonye kutu Uwe nukaro burjani karbamu hiti Riderman ashobora kuzuza Petit Stade gutya abantu bavuga ko hip hop ari injyana ngo abantu batitabira ibitaramo urabona ko buzuye niriye abantu bona Riderman arusha abandi bahanzi hanyuma wowe ni iki umwigiraho uri kuri stage ni iki kintu cyagushimishije Na kai kanu watekerezaga gukora uvuye kuri stage udakoze. Aracyari gihanganje. Njye witsara mu hakabye. Ari kurira. Eh. Umva kuri burire uva yutarize. Emotion izaje ubwo. Umuzinzi n'amateka kandi Hanyuma uraza gusubiraho? Ya na Marina. None uri buze kuri. Nuko afitanye n'imbo bita love. Ariko ni buze abantu yuko. Urakoze cyane Karfa. Africa Africa kunyarwanda.com. Murakoze cyane. Witabiriye igitaramo cya Riderman kakanye urimo urakibona gute? Yabikoze. Igitaramo kimeze neza cyane, cyateguwe neza, kiraryoshye. Ubushize wari urimo hano wanaririmbyemo, ni irihe banga ubona Riderman akoresha kugira ngo yuzuze Petit Stade be na kakagenda? Arashoboye. Ishoboye ubushoboye. Ategura neza ikindi abafite ibyo iyo ufite ibintu bereka uri bwerekane tujye wateguriye abantu kandi abantu babizi ko ari indiri mufite ari wateguriye abantu ibintu birakunda kubera ko Riderman afite indirimbo nziza aba yakoze ntabwo yicara arakora sa yakoze ku musore abantu baba bazi ko aricyo bari bubone ibanga nta rindi nuko umwaka wose aba yakoze afite indirimbo abantu baba barakunze kunshaka rero kunyarwanda.com urakoze cyane igitaramo cya Riderman ntabwo urajya kuri stage ariko byibuze mutiri hano hanze ahora yumva gute bawa ni ibisumizi iyo mvuze ibisumizi mvuga abantu bashyigikira umuhanzi wabo cyane baramushyigikiye cyane kandi nanjye koko ndi igisumizi kugeza no muri ndi igisumizi ku mutima so ndi kuvuga ni hanze bimeze neza cyane uyu munsi na style ntago nari nye kumenyereye uko mbaye nka baraperi byageze bite kwi nawe yambaye nka baraperi nambaye bisanzwe ariko nyero nuko tutuje mu gitaramo cya hip hop so it's good to chill kintu bivuze na I'm proud of him super proud of him kuva kera kugera uno munota aracyakomeye mu muhanzi twemera kandi twubaha cyane ushoboye so I'm proud of him cyane congratulations to him mu gihe mumaranye hari ikintu mwigiraho uvuga uti Riderman hano iki ngiki nyimwigiraho ikintu cy'ambere mwigiraho no kubelievinga mu bafana bawe no kwigirira icyizere igihe cyose wabona ibintu uko byabimeze kose ukora ibyawe kandi ukizera ko abafana bawe buri gihe bahora bakuri hafi so ikintu ntekereza ko gikomeye cyane kwigirira icyizere ntabwo ari abantu benshi bikunze kuba Jessica rero kunyarwanda.com murakoze cyane igitaramo cya Riderman ni igitaramo cya kangahe ugiye gukora mu mwaka gikomeye ntabwo mubare muzi ariko kirenze kimwe
cyonzi cyo ni cyakabiri nagari byinshi iki gitaramo kibonye guturungurutse hanze muri publica ko ntwajya wahari nago ndaririmba ariko ipapiganze yeah ako jese ngizukuru mfite indirimba baraperi nabwo bemeza ko ari yo y'umwaka nirihe bangariri muri ryandinye bemeza ko ari yo mwaka umuraperi wakabuwiki umuraperi baramubwira ariko indirimba yawe ngo ni y'umwaka barakoze cyane aho kubwiye ejo nakubwira indirimbo narayikoze nishimiye uko fabric yakiriye nishimiye nuko nabaraperi bagenze bayakiriye bamwe na bamwe ya kuko hari ababikubwiye of course urugero hari wanigeza kumva mushyamiranye green parma mu taraje ahubwo yakiriye cyane kurusha abandi nase ko nigeza kumva mushyamiranye kintu kunze gikubitaho commentaire mon cher nago ari gukubita commentaire ku ndirimba tumvishe ha umwe mumbwira Riderman ntagara ubwa mbere apfutse petit stade niko yongeye iriya bango bona kuri Riderman ni disease yiwe ni cyorezo arwaye ahubwo njyewe icyo mbona bo Riderman ni Riderman akora neza umuziki we kandi binabitegura neza kini mbona ntabwo ibintu bye bihenze ariko birakunze ni nabyo by'abaraperi muri rusange ntabwo twebwe dushaka abantu turirimbira turabazi ntabwo yafashe ibi bintu ngo bijyane convention yabizanye petit stade kandi arayipfutse last year nkeka ariko byagenze nkuko bigukubitira muri vesi ngira ngo ni ubwa karindwi cyangwa ubwa kenshi niki wigira kuri Riderman umuhungu mwiza akora neza njyewe mbona nateraye aho washinguye ariko nkihuta kugira ngo musige kuko nawe turi mu gakino kamwe nawe uri igisumizi ku mutima rero ntabwo waba utari igisumizi nguze hano nese gute yarambwiye uzaze hano ambwira igisumizi nubwo njyewe ntari muri rebo cyangwa iki ariko kubera ko njyewe nemera ibyo ukora n'uburyo ubikoramo kandi ukaba uri igisumizi ndishimye namwe murakoze cyane imana ikomeze bagire ite ibishime tuse karibu kanyarwanda dutwa murakoze cyane igitaramo bite igitaramo ni sawa urabona ko ibintu bimeze neza urajya kuri stage ntabwo ndajya aho ariko mukangiye kujyaho so nizera ko biri bugende neza cyane nabonye urunguruka hanze warebaga iki bareba ko abantu bo baraza Riderman yujuje petit stade ubushize yarayujuje gutya bivuze iki kuri konsert ikintu bivuze bigaragaza ko nyine abanyarwanda cyangwa se umunsi nyarwanda hari indi idasanzwe urimo urageraho kuko niba umuntu abikoze inshuro zirenga eshatu ebyiri gutyo ubona ko abantu bamufite mu mitima yabo so bigaragaza ko hari akazi kaba kakoze kadasanzwe nubwo wenda babikoze nka Riderman ariko muri rusange ni urukundo rw'umunsi nyarwanda muri rusange biradushimisha cyane bitwereka ko ejo ari heza kandi ko ibyo turimo turakora bintu birajya mbere Riderman ni iki umwigiraho Riderman imwigiraho ibintu byinshi ntabwo ari kimwe ntabwo ari bibiri ni ibintu byinshi cyane kuko njyewe offert nahoze ndi n'umufana we kugeza na magingo nkandi umufana we ako gastori kambwire wahoze uriwe gute nahoze ndi umufana we nyine kuko nibuka ndiga ngo ndi secondaire kera mfite amakuru ko yageze gutoroka ikigo ugiye muri konseri ikigo noneho ndafite nayo kwishyura ndagenda ndasimbuka kugira ngo ndebe musaza ni umuntu uri ku mutima wanjye ni ampisono n'inshuti yanjye hari ukuba warafanaga umuntu noneho waza no mu bintu mukaba n'inshuti mugahuze n'inshuti yanjye is my brother ndamukunda kandi umuntu uko abikora ni igihe byinshi cyane nk'umuntu mukuru iriya publik iragutegereje aka kanya nk'uko utari wajyaho n'ujyaho n'icyo bahishiye ni byinshi bo reka tuze kureba wenda icyo bikora bugenda ariko umutima wanjye wese duse ndahari tene kubashimisha kandi ntabwo neza ko nabo ari munyakire neza urakoze cyane igitaramo kibonye gute kuvuye kuri stage bo itsinda ryose byatari Riderman benegisomezi show ya Riderman iyo yujuje gutya bivuze iki kuri ivuri bivuze ko umuntu agomba gukora neza bwo kumenya ukuntu timing ibintu byo kugira ngo bigende neza Riderman igihe cyose amaze gukora ntabwo ari kimwe cyonyine ntabwo ajya squat bivuze ko ari ukuntu ategura abo n'abandi bantu tugomba kumwigiraho kugira ngo umuntu atubanye squat Petit Stade yuzuye gutya ari umuraperi uririmba R&B ubona hip hop itarusha R&B abafana oya none se tutana nina wereye ni umuntu gusize gutegura
gutega ibintu bye neza nge ntago nabishyira kunya cyangwa ngire kubitsiye kuko ni benshi tuzibaswata kandi bakomeye icyo mpagaciro nuko nabayateguye ibintu hanyuma ivuri n'iki kintu ukoza kuri stage ukavuga utabafana ndabahamije twaririmbanye icyo nakoze ni ukuririmba uburyo natangiye anta yanjye niyo nakunze cyane ku buryo burya amasegonda nka ya mbere niyo umuntu ajyanwa kwanga mpamya neza ko yageze neza nakekano wari wateguye gukora kakwisobye ukakibagirwa nije muri afite ibyakubwira Redman ariko ntabwo narivuze nirihe none twari turi kumwe nirihe bon chance wari kurivugira kuri stage nagomba kurimubwira uko mbye kugenda kose yaba kuri stage yaba muri vestiaire yaba ibyo je muragomba kumubwira ariko urumva amahirwe masa hari ibintu bitangira nibirangira bizi police nayo bikomeye hano hanze ariko numva nifuza ko bitangira bikarangira aho bigeza ntibirarangira ariko byose nakeka biri burangire neza ivuri urakoze cyane urakoze cyane nawe pufra karibu kunyarwanda.com thank you aronje yugarutse kunyarwanda nyuma y'umwaka niki warukumbuye muri muzika men byose nari mbikumbuye byose hanyuma uje mu gitaramo cya Riderman wenda ntago urareba uko hameze ariko nge wabikubwira huzuye ni iki bikubwira iyo Riderman uje Petit Stade bimeze bityo so bwa mbere abikoze hopefully uko nibyo tumusabira ni ikindi gihazongera bikore nkuko bo kandi ikindi Riderman ni legend so Riderman ni umu legend sibyo umuntu twakoranye akazi kuva ku bwa kera kugeza umunsi none dore tumaze kuba abagabo ni ibintu byo kwishimira cyane kubona twese uyu munsi aho none tukibihumeka dore n'umwaka urarangiye turi kuri Christmas ejo ni New Year so ni ibintu byo kwishimira cyane ko twese turahumeka tumeze fresh turacyari mu kazi kose urumva abapipo bacu baracyadusapotinze nabo turabashimira cyane urumva so ikintu navuga njye ntabwo najya kuvuga byinshi gusa big up to Riderman n'umuryango we Merry Christmas n'umwana we n'umugore bose na famiye ye n'umwaka mushya urumva that's it so it's hard urumva kubana none yaragize icyo gitekerezo especially cyo kwibuka ku Cap Europee ari umwe mu ba legend even though ibyabaye byose n'icyo ariko akavuga ati umusaza ni legend urumva so icyo kikwereka undi mu legend umenya mugenzi we so the guy is smart and big up to him hanyuma iyo stade yuzuye gutya igiye kumva hip hop bivuze iki kwiyinjana njyana hip hop iri dope njyana hip hop iri dope njya bavuga ko ngo njyana yacinga igenda ikazi masi imbyemera ahubwo ni circumstances genda zizamo z'utuntu utamenya business level ibintu birahinduka ku isoko igiciro cy'umunyu ko cyaguraga muri 2014 cyangwa 11 siko kiguriye umunsi wa none so ibyo ngibyo ugomba kumenya ngo no na business trade ibintu byose bigenda bihinduka ibiciro byaguraga icyo gihe siko biguriye umunsi so nawe nk'umusani ubugomba nawe kumenya aho ibihe bigeze ukamenya ngo agaciro kanjye ka cya gihe siko ku uyu munsi as long as negeze mpagarika akazi kanjye urumva so ntabwo njye navuga rero nemeranya navuga ko hip hop yazimye cyangwa iki cyangwa abarenganya ba presenter ngo ntabwo mu kidukina mu promoting garland because ibyo simbyemera njyewe urumva so it's up to us y'abaraperi kumenya ngo time irahinduka tugomba kwiadapta na time especially tukareba ngo isoko riri kwerekeza he kandi Riderman ni umwe mu bantu bagerageza kumenya icyo kintu urumva so niyo mpamvu mwete big up to him and salute urumva so otherwise hip hop iri dope abantu barayikunze bayikunze kuva tukiyizana mu gihugu urumva barayakira bumva ko ari iyabo urumva kugeza umunsi wa none ahubwo twebwe rero nitwe tugenda dufelingamo gake gake mu kwiadapta n'isoko rishyashya uko ibintu bigenda bihinduka nk'uwo mubwiye ati ibiciro ku isoko birahinduka nayo hinduka otherwise hip hop igezweho iri dope izahurira na dope marina karibu kunyarwanda.com urakoze cyane emi uvuye kuri stage ya Riderman uyibonye gute umva byari sawa ntabwo nari nzi ko mfite public ingana kuri niki kintu ukoze yo ukavuga uti kweri ndabahamije ulala nabaririmbiye nababyiniye nashyira inama ko kandi bishimye hano niki kintu wateguye ufite nk'abakoma ukavuga uyu ukibagiwe ntacyo nashimye ntibagiwe ahubwo nabyinye ndenze urugero iki kintu wigira kuri Riderman ni byinshi cyane yaba muzike burya bitwara disipuline ya byose www.kunyarwanda.com igitaramo cya Riderman kigarutse mu mwaka ushize wari uhari ni iki bivuze ni byiza ko
kiguma kwitabirwa kandi neza muri region ko yarakoze cyane imyaka yose kandi n'abaragoma gakora so ni byiza cyane ko abantu baguma bamuri hafi kandi bakaguma mufasha mu gitaramo cyose turishimye twese hanyuma Riderman ko yo ahora yuzuza stade bivuze iki kuri muzika James cyambere bivuze yuko abantu batangiye kubona ko bafite aba region bafite abantu batumye bakunda muziki kandi bakibazirikana bivuze ko Riderman akora neza kandi abagaragariza urukundo rw'umuziki biri mu marasa pano bivuze ko bimara gutyo bivuze ibintu byinshi ku muziki nyarwanda hanyuma n'iki kintu ishya abafana bawe barimo hano mu stade nubwo ari icya Riderman no kuririmba nkabashimisha n'ibisanzwe maze kwitabira inshuro zose igitaramo cya Riderman ndaburamo kandi gerageza gukora uko nshoboye n'uyu munsi ndakora uko nshoboye kandi biza kugenda neza active kari ku nyarwanda.com murakoze tizo karimo murakoze cyane murakoze cyane aba bazi wo kubyina amaguru ni tayari eh ora ni tayari na uravunika tumeze neza dore ntagashye ahubwo se amaso yaba ari tayari hanyuma show ya Riderman tizo mbwira nagaruka mbere uririmbye muri show ya Riderman yujuje stade bivuze iki ku muziki nyarwanda aho bivuze ikintu cyiza cyane bivuze umwimerere kandi wabiri muhanzi buri bujya mu muhanzi agira umwimerere n'ukuntu kurura abantu mu ruhurungano rw'abantu nge nicyo kintu kiba cyiza cyane burya umuntu ari creator akagira n'ahantu yitereka kugira ngo mu byukuri mu minsi izaza atazagira wenda ikintu kimubaho kibi dusanzwe tubona wenda nko masho ugasanga aho masho yabaye ntihagira abantu bayitabira iki ni iki cyitwa umuntu kuna aba yari yubatse yes orivina garisha mbere yari Riderman ni iki bikwigisha ubonye yo je stade gut binyigishije kubanza gutekereza kuri concert mbere yuko uyitegura yerekana ko yafashe umwanya akayitegura imiteguro niyo yakoze no concert dore mujya mutekereza ko muzakora show nk'iyi ngiyi uyu mwaka ugiye kuza tuzakora tushakora irenze imana idufashije ariko njye nabazaga uyu mwaka mufite agashow nk'aka iyi show nk'iyi ngiyi turayifite ariko wivuga ngo nk'uyu mwaka ni ryari bo ni vuba ariko ni vuba ariko ntabwo twavuga igihe runaka apana pesi yaragiye ngira ngo na tupi yaragiye amatsinda menshi yaragiye active nisigaye mu kibuga yonyine bon simbizi hari n'izindi nyinshi hari ba Emba Voice hari bande bose ya ni iyo ubona muhanganiye muri iki nk'iri soko ry'amakuru twebwe duhanganye n'ibihangano byacu duhanganye n'abanyarwanda kubaha ibintu byiza ntabwo turi hano ngo duhangane n'umuhanzi runaka ntabwo duhangana no gutanga ibihangano byiza reka dusoza ngaho mbwira ni iriya tsinda ubona uvuga uti mu myaka mike yatura aho twibeshye tukicara ntabwo byaca kibazo ntabwo nakidusubiza ntabwo bibona mugomba kuyobora oya ntabwo nicyo bisobanuye ni ukuntu uvuga ngo buri muntu afite sitori ye aba ari guhimba so buri muntu yari afite sitori ye ntabwo sitori twazihuza dufite sitori yacu turi gukuratinga naho bafite izabo bari gukuratinga ni ibintu bibiri tutahuza tu ni iki mugiye gukora kuri stage kubaha uburyohe tu dusoza tizo ni iki mugiye gukora kuri stage kuba twiga gutwika n'amadansi menshi murakoze cyane Brice kari ku nyarwanda.com haciyeho iminsi ukoze igitaramo kinini Riderman yuzuye Petit Stade bivuze iki ku muziki nyarwanda ni ibintu byiza kubona abantu dukorera umuziki bitabira ibitaramo byacu sawa cyane hanyuma si ubwa mbere Riderman yujuje Petit Stade ni inshuro ya kenshi warabyiboneye ubona ririhe banga Riderman arusha abandi bahanzi cyase nawe akoresha buri muhanzi agira umuvuno we ubwo rero umuvuno wa Rider ni umuvuno we kandi nishimira ko bimugendekera neza buri gihe turanamwubaha n'umusaza ase kuki utaririmbye mo Brice kandi ndi hano are you sure nta mwigeze mumbona se kuri poster ariko ndi hano mudatuma duva tuduseke tw'abantu tukatubwira ibindi cyangwa ibicuma isokari ku nyarwanda dutwe murakoze cyane Riderman ni inshuti yawe igitaramo muramara
Gitaramo cya Riderman kigenda neza nabyishimiye njyewe nari mfite ubwoba amara kumva Riderman kuruvuga abonese uyu mwaka noneho biragenda bite ikintu nikimiye nuko atukoze nk'uko ahora abikora ubundi ndabona nasuzuza nk'inshurije buri gihe niko mbibona umukino mpamvu maze icyo muri muzika kubona Riderman ari ibihe abanga akoresha ku buryo akora ibintu abahanzi benshi bakora nabo ntibikunde Riderman icya mbere yagize shuwa nziza y'umunsi kandi kuba yaragize success mu bitaramo byagiye bivuze ibi ngibi bivuze ko abantu bagize icyizere muri Riderman buriya gukora igitaramo kigafloping nishaka ikomeye mu muziki urumva bishatse no kuvuga ko ushaka kugikora cyafloppinga noneho ikintu uzakora banagiteguye kurusha icya mbere kikagenda so rero intsinzi ya mbere ya Riderman ntekereza ko ari mu bitaramo yabanje gukora kandi bikagenda neza hanyuma ni ubuhe butumwa uyu munsi wa General Riderman aka kanya njyewe nababwira ni nakomerezaho ikindi ntangaje ku bugaragaro ko mwubashye nk'umuntu w'umusaza urakoze cyane nikara ku nyarwanda dotcom niko wari ukarariye abashinzwe umutekano hano niba ntibe akazi kari kameze gato ubwa mbere nakoze akazi kagoye cyane kandi kamvuniye ni iki cyakugoye cyane cyane dani abantu benshi no gukontrola ibintu byose byari birimo nakoze akazi kenshi kwa tekino ya kwa Mr. Izari kano kangoye cyane nibwo bwa mbere shobora kuba navunitse cyane hanyuma iki gitaramo hari harimo Safi kandi wari uri mu kazi wa manager nza gute gukora na Safi ni gitaramo Safi yaje mu gitaramo kandi yarabizi neza ko tutazanye akubikora nkaho ndahari hanyuma ndani mbwize ukuri ubundi iki gitaramo nk'iki ni iki gikoze bakwa amafaranga angahe ibanga ry'umushahara wanjye Riderman kariho ku nyarwanda.com murakoze cyane igitaramo cyawe kirongeye kirabaye niki kikuri ku mutima kakanye amashimwe menshi kuba amashimwe gutanga sana kugira amashimwe amashimwe abantu bose turi gufatanya hamwe amashimwe ku bafana bose bari hano buzire ino stade baje kudushyigikira ni ibintu by'agaciro amashimwe ku baterankunga bose badufashije bakabana natwe yaba arabadufashije kwamamaza abaduteye inkunga mu buryo butandukanye amashimwe kuri minisipa yemeye gukorera hano amashimwe kuri polisi y'igihugu iri hano gucunga umutekano amashimwe gusa Riderman si ubwa mbere si ubwa kabiri wujuje ino Petit Stade ni irihe banga ukoresha cyane ko hari n'abaza bikanga wakoze igitaramo kiza wanyuzeho publike wayibonye gute iki gitaramo ni cyiza ntawe wabura kubivuga ariko hari umuntu umwe wicaye hariya imbere ndavuga madamu ije muri mwe kuri wa kakanya hariya yicaye nawe ndamushimira cyane ndamushimira cyane kuko hari igihe ashobora kubyuka nka saa cyenda z'ijoro abyuka tumwahita gucana nk'itara ngize na esi biyasa nkandika indirimbo akiyanganira cya gitaramo cyaniyeho ndamutse nkabyuka nkumva ndashaka kujya muri studio ayo masaha nkajya muri studio ayo masaha nkacana umuziki nkabyuka nkaba saa kumi z'ijoro ariko nkabyanga nawe buri gihe ndamushimira ndamushimira uko yihangana agira ndamushimira urabizi turara ku ijoro turi mu bitaramo mu ntara hehe hanze yo muri mwe namwe turabivanga ku ntara ibyo byose akabyihanganira so nawe ndamushimira cyane kandi ndamubwira yuko mukunda cyane hanyuma umwaka urimo urarangira Riderman arunshinze album cyane mixtape yumvishije abantu ni mixtape konseri noneho ugiye gusubiraho ni cyinshi abafana bawe aracyari indirimbo nyinshi cyane hari naririmbe cyane cyane indirimbo ziri kuri mixtape so hano nabanje izindi ndirimbo ubungubu hari izindi ngiye kuririmba ngira ngo muracyari hano yenda muraza kubibona ntacyo reka ndeke kubivuga
Fredman, akoze cyane.